Rwanda Comedy, turagukunda, turagukunda cyane. Ukina comedy zikaturyohera, amamara hose. Kora subscribe. Nzete ndaki. Salamu musa. Fresh. Icara hano sha, uje nari nkukeneye wa. Weekend se kugendekeye? Sha, weekend imeze fresh, nta mutima mubi rwose. Nanjye ni uko pe. None se ahandi? Ahandi ni uko, nta kibazo. Ubu se kejo ari Noheli, ubyiteguye utera? Iki? Ntabyo wibukaga? Ari kuri idage wa murezi, ntabwo wibukaga ko ejo ari Noheli? Reka mba nibereye mu mandazi ashwi. Umva se, ahubwo icara nkwereke. Akantu ni ene. Kukwereka akantu k'ubwenge. Ndakumva. Urumva? Nishimye. Ndetse sha. Waguze imodoka, waguze ikinisho cy'abana se? Uretse itonde, iki kintu ukiziho? Si imodoka si ni rwo rukinisho rw'abana, ntabwo ari imodoka ya nyayo. Ariko uri ikigoryi, uri ikigoryi. Ikigoryi niyo gikinisha ibikinisho by'abana. Uzi ko utazi aho isi igeze? Iki kintu ntabwo ukizi? Ni imodoka. Ariko ibigoryi biragwira, mana yanjye. Do, buretse mbanze nkushonesheho wumve. Iranagenda se? Ndumva ihinda. Play by TF Car. Ko numva se ari radiyo? Noneho ifata na FM. FM now. Inka. Wabyumvise? Buhagaze, buba buhagaritse. Okay. Radiyo nziza nk'iyi ntajya nyigendamo ndi gucuranga. Okay. Ahubwo se ndaguhangaye, aka nakaguze pe. Umupfu arapfuye rero sasa. Ahubwo n'uwapfuye arazuka. Umva ndakasa. se, aka kantu nshakamo Rimu. iyi modoka, radiyo, nshakamo 15,000. Aka nawe ucereye menshi. Nayo ifunukusha 20,000. Erega irasa Witonde. nk'igikinisho cy'abana. Siyo nziza se? Ariko nanone ni keza. Ni Ca keza. ndayaguha pe. Noneho ku munsi wa Noheli ma. Ako nayo tujyamo kibiri cya Noheli, ungurire akantu ka Noheli. Ishyura nkwereke, kanda akanyenyeri nkwereke. Ahubwo se Hmm? ntabwo unyizeye se? Iki se? Fata iyi phone, uraza kuyigurisha ukuremo, ariko ntware uno muzigo mani. Arya aka gafone abantu bakazi gafunukuzwa ngahera. Ako gafunukuzwa 25. Airtel Imagine. Imagine. Okay, nta kibazo. Tayari. Ubwo ni uguhurira hehe? Mu bigori. Bigori pembeni. Sawa. Mbega umuzigo! Ariko nkaraza umuntu. Ah, ngiye kujya nshata ako gisize kitambwiye password. Yewe, ni n'ikidage gikoresha password z'abana. Yewe, kanigire mu gikoni njye guteka. Watumika unagute fresh man. Gusa yewe, none se usigaye ugendana ibikinisho nawe? Ndumvira umutembe na kasike, iki ntabwo uzi icyo ari cyo. Iki gikinisho, Yeee. igikinisho cy'abana. Reka reka. Iyi ntabwo ari imodoka z'abana, bino. Uyu urabona ari imodoka? Uri umunyacyaro Ni wowe. ibikinisho. Urabona icyo twabarushije wowe? Yes we. Yes. Iki ngiki. Kandi mbona ari igikinisho. Ni igikinisho. Azi kuba Ni igikinisho azi kuba wamutereye. Reka nze nkurobeshe wowe wumve wakintu. Ngaho ndobeshe Ibyo twumve uvuga icyo urabizi. gikinisho cyawe. Yumva iranahina None kugira ngo igiye ubyemere hazamo kugenda. n'ibisanzwe. Igiye kugenda. Oya, iranagenda, urumva akuze wumve. Curange radiyo wumve. FM now. Ehe. Ye, umva, aka ngaka nzagacuranga ngo ejo babwiye ngo ni Noheli wari None se ngo angahe ntabwo twigishe kuri Noheli? Nakaguze 20,000, urama 30,000. Ndaguha 5. Akareka aka umuzigo nk'uyu uzanayigendamo reka. Wumvishe kidahinda nzatubipowe bana. Nta kibazo mani, igiye kanigendere nanjye natuka. Ntawasi umusore. Tuzabonana nari kuri Noheli naje iwawe. Ngende nyine uno muginga ngo aranyigira radiyo, ubwo se yinenze hirya iradiyo modoka. Njyane nawe nzayumva ejo kuri Noheli papa kuba babimbwiye. Alo. Amakuru ni meza. Uranshaka ntaribi, tuzahura Noheli ivuyemo. Sawa. Shwadi. Karame. Salama se? Salam. Umeze bite se? Ni sawa, man. Ah, kwangana bibi nawe none. Man, ntabwo nangana tu. Ayayayaya, mushuti wawe se ko nabonye noneho? Mushuti wawe se ntiwamumenye? Ka gasheri kawe kareshya na gasupari. Agasheri na bene wanyu. Ka kandi Ko sha nubwo tubyita imikino, nakuritura no. Ntabwo ari imikino, mushuti wawe nabonye yaguze igikinisho cy'abana. Igiki? Igikinisho cy'abana. Ka gasheri kawe kareshya na gasupari. Bande? Nabo bamwita Mushaya. Ibyo uri kuvuga uri kubitekereza. Mama w'Imana, Ibyo wihimbiye ni ibiki? Niba uri kubipinga nabi, bidupange tujye kumusura urebe ko utamubona. Afite igikinisho Igikinisho? cy'imodoka, arimo aragenda adukangisha ngo muzajya mukiryamo umunyenga. Ese n'ibikinisho nibyo mugiye Nsanze kujya atari byo. Nibyo mugiye kujya Umva tumi, nsanze atari byo. Tugende wowe urahita ubibona. Nakuribata. Ndabizi ko wahita undibata. Tugende urebe ko utabona igikinisho. Tugende nyine ubwo uhigiriye nsanze atari uku. Ariko numvise kigira umuziki. Ntose nyine ubwo si radiyo? Oya, ni igikinisho. Nta n'ampuri. Ni igikinisho, wowe tugende urebe. Bana banjye, mumeze mute? Tumeze neza. Mwiteguye Noheli gute se ubundi? Neza cyane. Nese muragira ngo nzabagurire iki? Kosa yanyoherereje amafaranga ngo mbategurire Noheli, muragira ngo nzabagurire duke? Njyewe rwose si uku kugora, uzangurira imyenda myiza n'inkweto. Wowe urashaka imyenda? Njyewe uzangurira akamodoka keza. Nase urashaka akamodoka, weho? Nanjye ndashaka imyenda myiza. Reka nze ndaje mbipange, ejo ku wa kabiri nzabajyana mu isoko. Uraba ukoze Mwitegure cyane. Noheli neza. Mushaya! Oui. Ngwino hano umbwire ibyo nzakugurira kuri Noheli. Ntiwumva se? Tebuka, ibyo ni ibiki biri inyuma? Banza unsuhuze ariko ariya soresha imoso cyane. Ni ibyo ndabona wagahishe. Aka ngaka ngo njye niguriye ntushona se. Ni ka kamodoka nashakaga. Nako washakaga? Aka. Umva, ndakakugurira mwana wa, ni na keza. Siko ariko. Ni keza cyane. Akamodoka iki? Murasanze murarebye musanga cyari igikinisho, iyi ni radiyo. Ni Iyi ni radiyo. Ni radiyo se? Modoka. Gute? Yacoranga. Iradiyo imeze gutya imba hehe? Niyo uyijyamo uri. Uyibonanye tenisi. Ntabwo ari iradiyo, sinumva ziri kwaka. Nyine imbere hirya ariko mu kanya iraje inavuge. Play by TF Car. Ntabwo se umwana wanjye yashakaga? Mwakabonye se? Umva, ndayije, ndayikugurira mwana wawe, ntugire ikibazo. Ngakagurire abana bawe b'umumere. Ariko nawe uratetesha. Natetesha ni bucura bwanjye, ngomba kukamugurira. Niwishimye? Aba bo nzabajyana ejo mu isoko kubagurira ibya Noheli, nta kintu. Umva rero, ushobora gusanga ari imikino naho kumena. Uwo muri ariko urabibona ko ari igikinisho n'ubundi bose bitandukanye n'imikino kubera icyo gikinisho. Ariko se ko nigeze kubona hari ibikinisho byinshi bigiye biri mu, ariko ubundi iyo ngendo iradushyitse nta naho nzi. Humura, nibyo ariko sha sister. Abo bantu bari kwitonganya ni abahe? Muteye muturutse he? Mukomere, umeze ute se madamu? Nda. Ah, kwangana bibi. Gasore, ariko gasore uracyagira amahane se? Ubundi aba bantu. Mushaya, umeze ute? Ko mudusuye bwije? Ah, mwihangane ariko. Twari tuje kuvumva Noheli. Noheli twabakira nta kibazo. Kigoryi, uravumba kuri Noheli, ninde waje Iyi kukuvumba? ni iyi ni ya Daihatsu wambwiye. Eh, ni cya gikinisho cy'abana nakubwiraga. Semani we, akose. Nese muzanye neza koto kweli? Ese nawe ubizi kweli, ikoto y'ibiki? Uba urifata ukagura igikino, uri umwana wo mu P1 cyangwa uri umwana wo muri Ngo gardienne? murakundana ra? Ba nyamunwa baba benshi. Mwese mwe wajya gukunda. Ariko se atagira umunwa, yagira umunwa atawugira? Iki ni igiki? Urabona atari igikinisho? Ubu murabona iki ari igikinisho? Wajya bari bakigurishemo wa undi w'iwabo. Buri wo guteza abantu. Ya mugani, ubundi ko tuzi ari ugifite, ubwo si iki? Oya, oya, iyi ni iki ni icyanjye. Njyewe numiwe gusa, nabuze icyo nakora. Nanjye numiwe. Baza uti wumijwe n'iki? Numijwe Nyamunwa. n'ukuntu umuntu Ihangane bwana. ungana gutya. Ni igiki? Iyi hasi ubundi ubu Umuntu murabona. utekereza mani. Ese ubwo wabyemeye? Ntabyemera se sindi kubyibonera. Nese urumva najya kuguta. Uzi ikintu cyatumye ntabyemera? Ni uyu murasire mbona hano. Nese nyine ushyira mu gaciro, urabona umwana wanjye yajya kugura ibipupe ubona akuze? Ibi byose ni icyo guseza abantu. Mutangiye kunyihakana se? Oya, ntukavuge ibyo utazi nawe. Umva, reka nze mubwire wa murebe. None se aba atari igikinisho gaho ntibacunga? Dutege se, dutege. Habaye imodoka ireshya gutya. Ariko reka nze reka nkukuriragaho ukunnyo. Ese man, urarinda umbwira ngo urankuragaho ukunnyo? Ubu ngubu ibyo mvuga ntabwo ari ukuri. Ni ukukuragaho ukunnyo. Ndetse ibyo bintu uvuga ubihagazeho n'amaguru yawe. Ase man, ubu nguteje abantu, ni na chéri wawe noneho nabibwira. Nturamunteje. Byanari twumvisha uwo muziki kuko ngenda bimenyereye, kuko iki ngiki ari igikinisho, dore. Simani. Iki ngiki uzabaze n'abantu bose bazi ko ari igikinisho iki. Abantu bose bizwi nawe. Ngabikurikizeho turebe twumve. Nze mbere ikibyimbye noneho kimeneke. Oya, ntabwo cyameneka mushuti wa chéri wawe. Ko mbona igiye kugenda se? Play by Ibyo se ni ibiki? Aho ni mu ikonegisi se na phone. Umusebye. Ibyo se nuse ushaka kuneza chéri wanjye? Nari navuze ngo iki? Nari navuze cyane aho kubita. Umva umwivugane bya Cyo nyabyo. twabyariye imikino yakosha. Nari navuze. Mushaya, ntabwo wangiza se na bro wanjye? Akareka, ntabwo nagukiza. Ah, ni inshuti yanjye. Byegera mve mu rugo. Kanigendere. Gahunda zose ne shaka umukozi abikora ibyo ngiye gukora. Oya. Amati. Ubundi biriya byari bivuye. Ntumbaze iyo bari batuye. Wowe utari watubwiye ko ari radiyo. Banesheje. Radiyo se, radiyo ino. Umwana yemewe gutunga radiyo. Nyine ngira ngo nzi ni nk'amatsiko nabateraniye kuza gucuranga nyuma mugahita mwikangamo. Birantunguye cyane kubona umusore nk'uriya agira menshi cyane. Ariko amwabishyira uri sérieux. Ndashya Comedy, uzahore ku isonga.